Bigaragara umuhetse cyangwa wowe utwite mwese uri kumva ndi kubwira, ndumva kuruka, ariko mwajya hano ndi radiyo, njyewe ndi radiyo se? Ko wasanga papa agiye gukubita mama, kanze nkwereke. Niko ni jyewe utinyuka ugacwira, uzi ko nta n'isoni ugira? Ni jyewe wita imbwa? Ah, mama Habima, nawe se buriya mw'iyi minsi? Ubaye iki se? Udakomeje ya mashaga wari ufite, komeza uvuge ehe. Nari ndi Oya, kukubwira. Ubaye iki? Komeza uvuge. Eh? Komeza uvuge. Eh. Mwese muratinya iki? Ntacyo. Mwese ngo ni ukuri kureba Habimana aje? Hmm? Ni ukuri kureba Habimana aje? Oya rega mama Habima, buriya reka mbagira tuganire no ku iterambere ry'urugo naho. Iterambere ry'urugo? Yego rwose. Reka tuganire rwose. Tuganira ibiki jye nawe? Eh? Tuganira ibiki? Habima. Ibyacu ari ukwirirwa turyagagurana buri munsi. Habima, none se kudakomeza ngo ugendera? Arajya he? Ariko umuhungu wacu usigaye ubona ukuntu amaze kuba agasore. Agasore? Ndashaka Habima wakicara hano, ugera hirya, ariko njye nicarana n'umuhungu wanjye. Yicara n'umuhungu wawe? Noneho ubu nibwo wibutse ko ari umuhungu wawe? Habima, wakicara hano se tukaba tuganira? Nari ndi kuvugana na mama wawe ku iterambere ry'urugo. Mu iterambere ry'urugo. Ese ko yarakaye? Mbese atarakara, ibyo twari turimo wumva biri kumushimisha? Ese uru ni urugero turi guha umwana? Ese si iby'iterambere ry'urugo Agenda. twaganiraga? Wa mugabo nawe urabangamye, nta n'isoni. Reba ariko imico tuba turi guha umwana. Ko mbona wagira ashaka no kurwana, kandi hano nta ndwano zihari. Ese ubu Mama Habima, reka mbe nkusigiye umuhungu wawe, mbe nyarukiye mu gikari ho gato. Murajya hehe se? Wagumye aho ngaho? Mbe muganira. Nawe biba byakorera umugabo. Dushobora turi babiri, wapi, nanabigerageza. Nguhaye uburenganzira, uzamukubite n'ise wakwibyariye, uzamukubite, umukosore ku buryo azajya n'iwabo bakamwanga. Cyane. Ndabikwemereye. Biba ari ibingibi rero byo kubyara abana b'abahungu, bino bintu ntabwo nabishobora. Hano urangarambuza we na nyina, ko mbonye bazanyica. We na nyina bazanyivugana bariya. Ntangiye gucika amazi, papa Habimana agiye. Hano ugiye gusigara ku rugo, sibyo? Ariko nunasigara ku rugo ujye wita kumva amagambo usa mvugaho. Cyane. Hari inshuti yanjye nsigaye narungutse muri iyi minsi bita Kadete, urumva? Noneho ngiye kumureba, ugume ku rugo kandi ntugasige urugo. Cyane. Nuzaza ujya no muri telefone, ujye wita ku byo ku rugo. Sawa. Kade, amakuru? Ni meza. Se wabaga he? Mu rugo. Yesu we! Urumva umeze neza? Nari nje kukureba mu rugo. Ese tunahura. Yego disi. None se mu rugo hameze neza? Nta kibazo. Na mukecuru araho? Yego disi, ni byiza. None se papa Habimana ameze ute? Ah, papa Habimana ni uko nyine, yanzengere yanjye ibiri aho nyine yangaye, ngo iba yagiye mu mirima, dore ko yirirwa ahinga. Uriya mugabo yarananiye, ni wa mugabo utazakaraba ngo tube twatemberana. Ese bundi buriya koko njye simbizi nimba nzanamubasha uriya mugabo. Papa Habimana nawe wamenya. Ubundi yabonaga icyongereza azagishobora. Kuriya Eric yameze ute? Eh, uri kuvuga Eric ya boga yanjye se? Ay, iriya boga uzi muri iyi minsi noneho uzi agashya gahari. Hasi mwajya muva mu nzira, ntabwo muba mubona ko muhagaze mu muhanda? Urumva ubu ngubu muri iyi minsi. Ngubu Eric agiye kuzangura ya telefone nini, ariko papa Habimana naramuka abimenye, uri kubyumva nyine, Kubyumva. Hazaka umuriro. Ni ukuza nyishyira munsi ya matera ku buryo atazayibona. Ubu ayo niyo makuru mfite nyine. Na nijoro twahuye, n'ejo bundi twari turi kumwe, nk'ayo nguko. Nawe nubwo yajyaga umupinga, uriya musore arimo pe. Ararekura inoti, witonde we. Wagize ngo ni iriya nyatsi yanjye y'akagabo kananiye kapfuye amagara, kazapfa gahinga kariya kanya gutsindwa n'Imana. Ngusezereho, njye nifitiye na porote ikiniga ngiye guhura nacyo. Yego se shamani, nyine nta kundi, si byose sawa, tuzasubira, yego. Kandi uriya mukobwa ngo ni Kadete, nsigaye numva karitsiye bamuvugaho ibigambo ngo ni kakibakwira ha.